ikamba ry'ubwiza ni ikamba ry'abantu bahawe ubuyobozi bagafata umukumbi w'Imana neza, bagafata ubwoko bw'Imana neza, nibyo bita ubuyobozi bwiza. Hariya mu Baroma 13 hatubwira iby'abayobozi, haravuga ngo mwubahe abayobora, nta buyobozi butava ku Mana, baba bisi baba bitorero, kandi noneho mubagandukire mubumvire muce bugufi mwirinde bibi, kuko batwara inkota ariko ntibayitwarira ubusa. Ku isi batwara inkota y'icuma, no mwitoro bagatwara inkota y'ijambo, kuko inkota ni ijambo. Nukwirinda rero kugira ngo uwisa atagusogotesha inkota y'icuma, n'ubugingo atagusogotesha inkota y'ijambo. Rya mbere ni ikamba ritangirika, ikamba rya kabiri ni ikamba ry'ubugingo, ikamba rya gatatu ni ikamba ryo gukiranuka, ikamba rya kane ni ikamba ry'icubahiro, ikamba rya gatanu ni ikamba ry'ubwiza, ikamba rya gatandatu ni ikamba ry'ibyishimo, ikamba rya karindwi ni ikamba ry'izahabu. Twasobanuye rero ikamba ritangirika, twasobanuye ikamba ry'ubugingo, twasobanuye ikamba ryo gukiranuka, twasobanuye ikamba ry'icubahiro. Uyu munsi wa none turasobanura ikamba ry'ubwiza. Turareba ubuyobozi bwiza ni iki. Ubuyobozi bwiza busobanura impinduka nziza. Ubuyobozi bwiza ni impinduka nziza. Umuyobozi mwiza se ni nka Yesu Kristo. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze inshuti ya gusenga everyday, nizere ko muri amahoro mu bisanzwe muri kumwe nanje Mana Yakiza Edouard, abari mu Burundi, mu Rwanda, mu biyaga bigari mumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge. Tubakiye kuri cyane ya gusenga everyday, tubabwira ngo Imana iba mugisha abari muri Amerika, Imana iba mugisha abari muri Aziya, Imana iba mugisha abari muri Australia, Imana iba mugisha abari mu Burayi, Imana iba mugisha. Tubakiye kuri cyane ya gusenga everyday, ni gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, no gusenga uzaneshwa. Senga. Tukaba tubakiriye rero kuko mubona kuri kamera ya gusenga everyday kumwe na Dr. Pasteur Mpayiraho. Dr. Shalom shalom. Amakuru yawe? Turakomeye. Imana ari kumugisha Pasteur. Tukaba twakiye cyane ya gusenga everyday, watangira usenga Imana. Imana turagushimiye, turaguhimbaje neza, umwanya mwiza, umwanya w'icubahiro, umwanya w'ingenzi wo gusangiza bene data batwumva ijambo ryawe. Kandi kubw'amasezerano yawe waravuze ngo umuntu wese ufite inyota kwegere, abakwizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda yabo. Ndagushimiye mwami kwemeye ku Mwuka Wera amanukira ahantu kugira ngo ubwoko bwawe bashe guhemburwa mu ijambo ryawe. Turi imbere yawe rero utiyobore, tangirane natwe kandi usozanye natwe, kandi ufashe imitima y'abaza kumva ijambo ryawe kugira ngo ibashe gukomera no guhinduka, kugira ngo buri wese abashe guhagurukira kugusanganira mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amena. Tugiye kuganira kuri sije amakamba. Ubushize twasomye igitabo cy'Ibyahishuwe ibice 3 umurongo waho nuwa 11, avuga ngo dore ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Dore ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Amakamba buri wese yishimiye kuzabona ikamba, kandi amakamba azahabwa abanesheje gusa. Twavuze neza rero ko abazanesha bazahabwa amakamba atandukanye, ariko amakamba narindwi twasezeraniwe. Ikamba hariya mu Byahishuwe ibice 3 umurongo wa 11 haravuga hati dore ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira utwara ikamba ryawe. Ijambo tugendera ryanditswe mu Baroma igice cya 2 umurongo wa 7 haravuga hati abashaka ubwiza n'icubahiro no kudapfa babishakisha gukora neza badacogora, Imana ikazabitura ubugingo buhoraho. Bumvise ko amakamba azahabwa abanesheje gusa, ariko nyuma y'amakamba hari ubugingo buhoraho. Rero abashaka ubwiza n'icubahiro no kudapfa babishakisha gukora neza badacogora, Imana nayo ikazabitura ubugingo buhoraho. Ikamba ry'ubwiza niyo tugiye gusobanura.
twavuze ko ikamba ritangirika ari rizahabwa abanesheje kamere, ikamba ry'ubugingo ari rizahabwa abazize ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu, ikamba nono ryo gukiranuka n'abarusharijwe nk'uko bikwiye bakarwana intambara nziza, ikamba ry'icubahiro n'abakene banambye kuri Kristo batigeze bahabwa icubahiro bari hano mu isi, Imana yabatunganirije ikamba ry'icubahiro mu ijuru. None ikamba ry'ubwiza n'abayobozi bacoje inshingano yabo neza, abahawe ubuyobozi bakayobora neza, baba bitorero baba bisi, ariko bakayobora nk'uko bikwiye, bakarushora nk'uko bikwiye, ni ukuvuga ngo bazahabwa ikamba ryitwa ikamba ry'ubwiza. Anga hariya muri Matayo 22 umurongo 23 hari ijambo ry'abasaduko baganiriye na Yesu, kuko bahakanaga ko nta uzuka, bashaka kumubaza mu bwami bw'Imana abagabo n'abagore bazabana bati. Anga bavuze ijambo ry'Imana rivuga ngo ese umugabo watunze abagore benshi agakizwa, cyangwa se umugore watunzwe n'abagabo benshi agakizwa, bizagenda bite bageze mu bwami bw'Imana? Nta nizo mpamvu batanze urugero rw'umuntu warongoye umugore agapfa, barumuna uko ari 6 ari uwa 7 bamwakukanwa nabo bagapfa, abasaduko batizera kuzuka baza Yesu bati, Yesu mwizuka uriya mugore azaba mukande. Ariko Yesu yaravuze ngo mwarahabye, ntabwo muzi imbaraga z'Imana n'ijambo rye. Hariya ku murongo wa 29 Matayo 22 kuva ku murongo wa 23 kugeza kuri 29 haravuga ngo mwarahabye, ntabwo muzi imbaraga z'Imana n'ijambo ryayo, kuko mwizuka ntabwo barongora, mwizuka ntibaba gushingirwa, ahubwo mwizuka abantu bagira imibiri nk'iy'abamarayika, ni imibiri idafatwa n'ibifite umubiri. Ahangaha rero yashaka kubasobanurira ko mu ijuru abantu hatazaba umuhango wo kurongorana, ko abantu bazagira imibiri nk'iy'abamarayika. Ikamba rero ry'ubwiza n'abayoboye neza, ariko turi kuvuga ubuyobozi bwiza burangwa n'impinduka nziza, kandi izo mpinduka zikaza mu nzira 3. Impinduka ya mbere ni impinduka y'ibitekerezo, impinduka ya kabiri ni impinduka y'imifatire, impinduka ya gatatu ni impinduka y'ubuzima. Umuyobozi mwiza rero yahawe umukumbi wo kuyobora, cyangwa agahabwa iteraniro, cyangwa agahabwa abantu bo kuyobora, ikintu abanza gutekerezaho kugira ngo azahabwe ikamba by'ubwiza nuko atekereza ku mpinduka nziza kuri abo bantu. Iya mbere impinduka ku bitekerezo. Yesu yahinduye ibitekerezo by'abari abasadukayo batemeraga ko abantu bashobora kuzuka, arabihindura. Ni Matayo 22 umurongo 23. Abasadukayo ntabwo bemeraga ko hari umuntu uzuka. Impinduka ya kabiri ni impinduka y'imyifatire umuyobozi agomba gukora. Hariya mu Efeso igice cya 5 umurongo wa 15 n'uwa 16 haravuga ngo bene data mwe kugenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Hariya kuri 16 haravuga ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Hariya ni inzira yo guhindura imyifatire. Niba hari abantu bakererwa ku kazi bakwiriye kwigishwa impinduka y'imyifatire. Niba hari abantu bahorana amakimbirane bigishwa impinduka y'imyifatire. Niba hari abantu bahorana intambara bakwiriye kwigishwa impinduka y'imyifatire. Umuyobozi rero nibyo ashinzwe gukemura amakimbirane, ariko akabanza guhindura ibitekerezo. Hari impinduka ro mu rwego rwa 3 ni impinduka y'ubuzima. Ntabwo ari byiza kuyobora abantu ngo basazire mu bukene, ariko ubukene ni inzira bakwiye kunyuramo, ariko bashobora kuvamo iyo bafite ubuyobozi bwiza. Hariya mu Efeso igice cya 4 umurongo wa 27 n'uwa 28 haravuga ngo ntimubererekere Satani, uwibaga ntiyongere kwiba, ahubwo bureshe akoresha umwete wose wo gukoresha amaboko ye kugira ngo abashe kubona ibimutunga n'ibyo gufasha abakene. Bisobanura ngo impinduka mu buyobozi iba mu bitekerezo, ni icyambere twavuze. Impinduka ya kabiri iba mu myifatire, impinduka ya gatatu iba mu buzima bw'abantu. Nubanga umuyobozi mwiza ahindura ibitekerezo by'abayobora, umuyobozi mwiza agahindura imyifatire by'abayobora, umuyobozi mwiza agahindura ubuzima bw'abayobora. Niba none umuyobozi afite abantu 100
yihanishije kugira ngo bitirirwe itorero ry'Imana. Iyo babaye 90 ntabwo haba hari ubuyobozi bwiza, kuko impinduka yabaye ari impinduka mbi, ahubwo abantu 100 babijana na 10. Iyo abantu rero bayoboye bakaba bafite abakene 50, impinduka nziza nuko abakene baba 40, abakene bakaba 30, abakene bakaba 20. Ariko iyo abakene bo yiyongeye bakaba 60, bakaba 70, ntabwo aba ari impinduka nziza, ahubwo ni impinduka mbi. Uyo muyobozi nk'uwo wayoboye itorero rifite abantu 100 bakaba 90 akwiye guhindurwa. Umuyobozi wawe itorero rifite abakene 10 bamara bakaba 15 ayobora akwiriye guhindurwa, ko ntabwo yazanye impinduka nziza. Nico kiranga ubuyobozi bwiza. Noneho rero ingingo ya kabiri ni iki kiranga umuyobozi mwiza. Hariya muri Mari ku gice ca 10 murongo wa 45 haravuga ngo kuko Yesu ataje kwikorera ubwe, ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe kugira ngo abicunguye abenshi. Nuvuga ngo Yesu ntabwo yaje kwikorera. Ubuyobozi bwiza rero niyo umuyobozi agambiriye gukorera abandi, atagambiriye kwikorera. Hariya muri Matayo ibice 10 murongo wa 10 haravuga ngo koko umukozi akwiriye ibimutunga. Muri Luka basobanuye badakurikije Bibiliya y'umwimerere y'Ikigiriki, haravuga ngo umukozi akwiriye ibihembo, ariko by'ukuri umukozi ukorera Imana akaba akora umurimo w'Imana yo buri torero, ntabwo mu by'ukuri akwiriye amasezerano asinywe. Nubago ntakwiriye salere, ariko akwiriye ibimutunga. Salere ho n'ibimutunga biratandukanye. Ijambo ryakoreshwe mu Kigiriki muri Matayo 10 murongo wa 10 ryitwa trofe. Trofe ni ibyo kurya mu Kigiriki. Ibyo kurya rero bidutunga, ntabwo ari umushahara w'amasezerano. Luka rero ntabwo yakurikije umwimerere, yasobanuye ngo umukozi w'Imana akwiriye ibihembo, ariko ntakwiriye guhembwa binyuriye mu masezerano. Imana irabizi ko ishobora kumutunga kuko yakoze umurimo wayo. Umukozi w'Imana rero ikiranga umuntu wayoboye neza nuko yakoze ashaka inyungu za rubanda, adashaka inyungu ze. Paulo yavuze abantu bakora bashaka inyungu zabo ku giti cyabo mu byakozwe n'intumwa, ibice byaho ni 20 murongo wa 28 haravuga ngo mwirinde kandi murinde umukumbi w'Imana, Imana yabashiriyeho kuba bungeri n'ababwiriza ubutumwa bwiza. Haravuga Paulo avuga ngo nimara kugenda nzi yuko muri mwe hazaduka amasega aryana akabinjirana, ntabwo azababarira umukumbi. Yohana nawe yavuze ku bantu binjira batanyuze mu irembo. Yohana ni ibice 10. Iyo umuntu atatoranijwe n'Imana agatoranwa n'abantu, ntabwo agira impuhwe ngo ababarire umukumbi, ahubwo akora yikorera. Nibo none Yesu yavuze ngo ni babungeri binciye buriye baturutse inyuma, n'abajura, n'abicanye, n'abarimbura, n'ababazi. Nuvuga ngo ntabwo ari abakozi b'Imana by'ukuri. Iyo rero umukozi w'Imana akoreze kontara y'umushahara, icyo gyakora neza iyo abonye umushahara, ariko iyo umushahara wabuze akora nabi. Nuvuga ngo agendera ku bihembo, niyo bita ngo nabakorera bihembo. Yeremiya yavuze ngo abashumba batatanya, abashumba barimbura, abashumba batita ku mukumbi. Nukuvuga ngo umuntu uzahabwa ikamba ry'ubwiza ni umuntu wayoboye neza, haba muri leta, haba mu itorero kose n'abayobozi, kandi nta buyobozi butava ku Mana bwabo bw'itorero, bwaba ubwisi. Ubuyobozi bwose Imana ibyemeye ibishaka kugira ngo hagire icyo yigisha abantu. Abantu rero bagomba gutegereza no gukurikiza ubushake bw'Imana. Niba habaye ubuyobozi koko bwabo bw'isi batishimira cyangwa ubw'itorero batishimira, ariko bagategereza bemera ubushake bw'Imana, kuko Imana ubwayo iba yabyemeye ngo bibe. Kwica Imana itemera ntabwo cyashoboka. Ahangaha rero umuyobozi mwiza ni ukorera abandi. Umuyobozi mwiza ni ukorera abandi, akazirikana intama yahawe. Kandi umuyobozi mwiza hariya muri Yohana ibice 10 murongo wa 10 ngo ni nuwemera gupfira intama yahawe. Hari igihe ari intambara umuyobozi akagenda mbere, ntabwo ari byo yaba uw'itoro cyangwa yaba uw'isi agomba gutegereza, kuko niba yarahamagawe kuyobora agomba kwemera gupfa azira umukumbi yahawe. Hariya muri Petero ya mbere ibice 5 umurongo waho wa 2 kugeza ku murongo wa 3 havuga umwungeri w'ukuri.
hariya umwungeri w'ukuri ntagomba gutwaza igitugu. Umwungeri w'ukuri agomba kubikorana umutima ukunze kandi adahatwa. None umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo iyo habaye guhatwa biturutse mu kunanizwa n'abayoboke, uwo ntaca amarira umukumbi, ahubwo abikorana kangononwa, babandi ayobora nabo bakaba bagahomba, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mwumvire ababayobora kandi mubagandukire muri byose, kuko aribo barinda imitima yanyu bayibera amaso nk'abazayibazwa. Ahangaha aravuga ngo mububahe muciye bugufi, kugira ngo babikore babikunze, be kubikorana kangononwa, kuko kubikorana kangononwa bitagira ico bimariye mwe. Bisobanura ngo abera abayoborwa nabo bakwiriye kubaha umuyobozi, ariko kugira ngo azashikire rya kamba ry'ubwiza nuko yaba yarayoboye nk'uko bikwiye. Turavuga rero ku ikamba ry'ubwiza hariya muri Zaburi ya 8:6 ni iki Imana yatwambitse ubwacu. Aravuga ngo iyo nitegereje ijuru n'isi ibyo waremye, ndibaza ngo mbese umuntu niki kugira ngo umugenderere. Ijambo ry'Imana riravuga ngo wamwambitse ubwiza n'icubahiro nk'ikamba, umuha gutwara byose. Iryo ni ishimwe rikomeye ryahawe umwana w'umuntu, ritahawe ibindi biremwa. Wamuhaye ubwiza n'icubahiro nk'ikamba, wamuhaye ubutwari bwo gutegeka ibiri mu isi byose. Ni ukuvuga ngo umuntu yahawe ubwiza n'icubahiro kugira ngo abikoreshe, ariko icubahiro n'abazarihabwa ikamba ry'icubahiro ni babandi bari abakene, ariko byanditswe hamwe. Hari ikamba ry'ubwiza n'abayoboye neza bakayobora nk'uko bikwiye. Ngo bene data, umuyobozi mwiza arangwa n'iki? Arangwa no kumenya uwamuhamagaye. Icya gatatu nuvuga ngo Sawuli yari umwami w'Isirayeli, ariko akaba yaratoranijwe n'abantu ari w'Abisirayeli bavuga ngo dushaka natwe umuyobozi nk'andi mahanga, kuko Uwiteka Imana niwe wari umuyobozi w'ubwoko bwayo Isirayeli. Ariko barigaragambya, ni Samweli ya mbere 8, baravuga ngo natwe twimikire umwami tumere nk'andi mahanga. Baritoraniza kuko byasabwe n'abantu, ntabwo wari umugambi w'Imana. Samweli arababara cyane agira agahinda, aravuga ati bisabiye umwami biteye agahinda. Ariko Uwiteka Imana yabwiye Samweli ngo bihorere, ntabwo ari wowe banze, ahubwo ni nje banze komba umwami wabo. Nuvuga ngo umuyobozi w'ukuri agukumenya aho yaturutse, niwamuhamagaye, niwamuhaye akazi wariwe. Sawuli yimitswe n'abantu koko, ariko Imana yemera kwaba umwami. Iyo umuntu atowe n'abantu rero Imana ikabyemera, akwiye gukurikiza inshingano yahawe ko ahamagawe n'Imana. Yari umwami wa Isirayeli koko, ariko Uwiteka Imana igiye kumutuma mu rugendo kugira ngo agende atsembe Abameleki. Ijambo ry'Imana riravuga ngo genda nibutse inabi Abameleki bagiriye Abisirayeli, genda utsembe abantu, abana bato, abagore, abagabo, abonka, amatungo, utsembatsembe. Sinshaka ikintu kirokoka mu Bameleki. Yagiye atumye mu izina ry'umwami wa Isirayeli, aragenda koko aratsembatsemba abantu, aratsemba, afata umwami Agagi ari muzima bitari mu bushake bw'Imana. Abantu aratsemba aramara, ariko ageze mu matungo areba inka z'inyamibwa azishira iruhande, ageze mu intama zari ziza kurusha izindi azishira iruhande. None agiye gutahuka n'abasirikari be bazigeze i Yerusalemu zirabira kuko zari zatatanye. Ariko Samweli arabyumva, hamagara Sawuli ati urugendo wavuyemo rwabaye amahoro. Sawuli avuga ati na amahoro, nakurikije itegeko ry'Uwiteka. Ni koko nk'uko Uwiteka yakubwiye wabikoze? Ati nabikoze. None uko gutamatamba nuko kwabira numva byaturutse he? Aravuga tumva n'abasirikari barokweho inyamibwa, inka zari zitagize n'intama, kugira ngo tuzabikoreshe dutambira Uwiteka. Kuko yari yatowe n'abantu, ariko Imana ikabyemera, agombye gukurikiza ubushake bw'Imana, akamenya ko ubuyobozi ayobora ari umwami. Ariko icyo cyaha yakoze, icyo
gutekereza ko ibyo banyaze bishobora kuzatambira Uwiteka, aba yikuye mu murimo we w'ubwami, aba yishize mu murimo w'ubutambyi, kandi Imana yari yaratoranije umuryango wagombye guhamagarwamo abatambyi, kuko Sawuli yakomokaga kuri Benjame, naho Abalewi batoranijwe kuri uriya mwana wa gatatu wa Leya kuri Yakobo, nibo bonyine bari bemeye gukurwamo abatambyi bakwiriye gutambirira Uwiteka. Uwiteka ntabwo ari yabuze abatambyi, ariko umwami yibagirwa inshingano ze. Narizo mpamvu Yesu cyatumye atunganya umurimo nk'umuyobozi mwiza, yarazi aho yakomotse mu ijuru, yarazi uwamutumye Imana. Nizo mpamvu yavuga igihe cyose ngo naje gukora icyo uwantumye ashaka, ntabwo ngiye gukora iby'ubushake bwanjye, ahubwo naje gukora ibyo uwantumye ashaka. Sawuli rero yiyitirira ubutambyi kandi adakomoka mu muryango wa Lewi, maze bikomeretsa Uwiteka. Nandizo mpamvu mu bintu byatumye Imana imuca ku ngoma, mu byaha bitatu byatumye Imana imuca ku ngoma. Icya mbere, kutubahiriza itegeko ry'Uwiteka ngo atsembe nk'uko Imana yamutumye. Irya kabiri, nuko yabonye ko urugamba rumunaniye, bamubaza yabura igisubizo, akiyitirira umutambyi, akavuga ngo twabisahuye kugira ngo tubibike tuzabitambira Uwiteka, kandi Uwiteka nyiringabo atari umukene. Ubwo Sawuli bamubereye ikibazo gikomeye. Icya gatatu rero cyaje kumubera icyaha gikomeye, nuko yabonye Abisirayeli bari gupfa ku rugamba, ingabo z'Abafilisitiya zabamaze, akitekerereza ubwe kujya gushaka umushitsikazi w'Iyandori. Ni Samweli ya mbere ibice 28. Ibyo bitatu bibaza Uwiteka kuba atarubahirije itegeko ry'Imana ryo gutsemba nk'uko Uwiteka yategetse, kuba yariyitiriye umurimo w'ubutambyi adakomoka kuri Lewi, kuba yaratsinzwe akaja gushikisha ku mushitsi kazi w'Iyandori kugira ngo ashake imbaraga yagombye kuzishaka ku Mana. Nuvuga ngo umuntu wese wahamagawe yarakwiriye kumenya uwamuhamagaye uwo ari we. Niba warahamagawe n'Imana ukabona urugamba rukomeye, bwira Imana yaguhamagaye, ifite igisubizo cyabyo. Niba warahamagawe n'abantu rero, nawe yambaza abantu, ariko ibyiza nk'abakozi b'Imana twari dukwiye kumenya, buri wese akamenya uwamuhamagaye ninde. Sawuli rero yagize ubuyobozi bubi kubera yayobewe uwamuhamagaye. Iyo amenye uwamuhamagaye ntabwo yakagombye kwiyita umutambyi kandi ari umwami. Ariko Yesu yarazi ko yavuye ku Mana. Yesu yarazi ko icyamuzanye kwari gukora ubushake bw'Imana, abo umuyobozi mwiza. Nizo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko Yesu Kristo ataje kwikorera, ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe kugira ngo abicungu ya benshi. Umuyobozi mwiza n'utanga ubugingo bwe kubayobora. Umuyobozi mwiza ntabwo asiga intama, ntabwo asiga umukumbi. Umuyobozi mwiza yicimira iterambere ry'umukumbi ayoboye. Nizo mpamvu Yesu yabanje iterambere ry'ibitekerezo, akurikizaho iterambere ry'imyifatire, akurikizaho iterambere noneho ry'ubuzima busanzwe. Hariya rero ahindura ibitekerezo by'Abafarisayo, Mateyo 15 umurongo waho n'uwa 8. Hariya avuga ngo ubu bwoko bumpimbarisha iminyo ariko imitima yabikamba kure, ahubwo bansengera ubusa kubera inyigisho zabo ari amategeko y'abantu. Yashaka guhindura ibitekerezo by'Abafarisayo. Bari barafashe ijambo ry'Imana mu mutwe, bari bazi amategeko y'Imana, ariko ntaco yabashe kubakoraho mu mpinduka zabo kugira ngo bahindure mu mutima. Nanizo mpamvu yavuze ngo icinjira mu kanwa cyo gihumanya. Bari batangiye kuvuza induru Abafarisayo ngo Yesu n'abigishwe ngo bariye bataje bitse intoke, ariko arababwira ngo ntabwo icinjira mu muntu ari cyo gihumanya, ahubwo igisohoka bya bitekerezo bibi, umujinya, ubwibone, kwibwira kubi, ishari, ubwicanyi. Ibyo biva mu mitima y'abantu nibyo bihumanya. Ariko Yesu arababwira ngo ibyinjira mu kanwa biramanuka bigasohoka biciye mu nzira yategetswe, ariko ntabwo ari byo bihumanya. Ya magambo mabi ava mu mitima y'abantu, ishari riva mu mitima y'abantu, Yesu yaravuze ngo biva mu mitima nibyo bihumanya. Yarashaka guhindura noneho ibitekerezo by'Abafarisayo. Boro tumenye ko umuyobozi mwiza agendera hanga ahindure ibitekerezo by'abantu, ahindure imyifatire y'abantu, ahindure ubuzima bw'abantu. Niba ufite itorero riyobora rifite abakene 10, ubutaha rizagira abakene 8, icyo gihe uzaba uri mu kazi. Ariko nirigira abakene
12 kandi waratangiye rifite abakene 10 ntabwo uzaba uri mu kazi, kuko impinduka yabaye ni impinduka mbi. Umuyobozi rero akwiriye kuzana mu bayobora ikintu cyitwa impinduka nziza. Usanga kenshi abayobozi b'itorero bakangurira abakristo ngo musome Bibiliya cyane, abandi ngo musenge cyane, ariko ijambo ryo gukurikizaho ryo kuvuga ngo mukore cyane bakaryibagirwa. Paulo rero kuko yarabizi yaravuze ngo n'abantu basenga bakwiriye gukora cyane, bagasenga cyane bagakora cyane. Nandyo jambo ryaje bavuza mu Batesaloniki ba kabiri ibice byaho ni 3 ku murongo waho wa 7 kugeza ku murongo waho wa 10, havango nizo mpamvu natwe twakoresheje ubushobozi bwose kugira ngo dukoreshe amaboko yacu tutabera igisitaza abatugaburira, kugira ngo kandi ibyo dukora bizasore muri rya jambo rivuga ngo udakora ntakarye. Ntabwo Paulo yavuze gusenga agasoma Bibiliya ngo ashobora kubaho abeshejweho n'amasengesho cyangwa abeshejweho n'ijambo. Ijambo riradutunga ariko rikadutunga dukora. Yesu yaravuze ngo umwana w'umuntu ntabwo azabeshwaho n'umutsima gusa, ni Matayo 4 umurongo waho wa 1 kugeza ku murongo waho wa 4. Yesu aravuga ngo umwana w'umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa. Yarajanye mu butayu no kugeragezwa n'umwanzi Satani, ariko Satani aramubwira ngo ubu niba uri umwana w'Imana hindura aya mabuye ari imitsima. Yesu yaramushubije ngo umwana w'umuntu ntatungwa n'imitsima gusa, ahubwo ashobora gutungwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka. Bisobanura ngo umuntu ashobora gutungwa n'amagambo ariko yariye, niko Yesu yashatse kuvuga. Yesu abango ntabwo umuntu atungwa n'imitsima gusa. Ntabwo Yesu yavuze ngo umuntu ashobora gutungwa n'ijambo aretse umutsima, ahubwo yaravuze ngo dutungwe n'iyo mitsima ariko dusome ijambo ry'Imana naryo ridutunge twariye imitsima. Niko bisobanura. Abantu benshi baravuga ngo ntabwo umwana w'umuntu azatungwa n'umutsima gusa, ngo bisobanura ngo ureke kurya none usenge. Ntabwo ariko bisobanura. Ahubwo bisobanura ngo bifatanye, urye uhage kandi ntabwo wabasha guhaga utakoze. Nandyo jambo ry'Imana rivuga ngo dukwiriye gusoma cyane, tugasenga cyane, tugaterana cyane kuko benshi babivuga, ariko tukongeraho tugakora cyane, kugira ngo umuyobozi mwiza azane impinduka y'ukuri y'ibitekerezo, azane impinduka y'imyifatire, azane impinduka y'ubuzima. Nuko yategeka abantu bagasenga, abantu bagakora, bagasenga cyane, bagakora cyane, kugira ngo haze impinduka. Haje impinduka rero y'umwuka, hatabaye impinduka y'ubuzima busanzwe, babantu n'ubundi ntabwo baba bahindutse, kuko Imana ihindura umubiri igahindura n'umutima. Hariya mu Bakorinto ba 2 ibice 7 umurongo wa 1 hariya muri Imana avango mwiyeze imyanda yose y'umubiri n'iy'umutima. Bisobanura ngo twiyeze umubiri n'umutima, turye kandi dusenge. Niko Yesu yashatse gusobanura. Ikamba ry'ubwiza rero ni abantu bayoboye neza, yaba uyobora hanze, yaba ministre, yaba guverinere, yaba executive w'umurenge, cyangwa se yaba umukuru w'itorero, yaba umushumba wa paruwase, yaba regionale, yaba representa w'itorero. Umuntu wese abayoboye umukumbi neza, umukumbi ntutatane, wese azahabwa ikamba ry'ubwiza ari Imana yasezeraniye abantu bagize ubuyobozi bwiza. Nanzo mpamvu ira jambo rivuga ngo iyo tubikoze tubikunze turagororerwa. Umukozi w'Imana arakwiye kuba umukozi wahamagawe ariko agakora umurimo yahawe abikunze. Umuntu ukorera ibihembo rero ntabwo akunda. Iyo habaye ibihembo gukunda kuba kwahagaze. Noneho Paulo aravuga mu Bakorinto ba 9 umurongo waho wa 16 n'uwa 17 habanga umbwiriza ubutumwa si icyo nirata, kuko ari ibyo mpatirwa gukora, ahubwo ndabwirije ubutumwa nabona ishano. Ariko iyo mbikora mbikunze ndagororerwa, ariko iyo mbikora ngo nonwa nzagororerwa iki? Azaba bubaye umuvumo. Niba mbikora ngo nonwa nzavunika, ariko bihinduka umuvumo. Umukozi w'Imana akwiriye gukora umurimo w'Imana awukunze, nkuko mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo waho wa 23 bava kugeza ku 4 ngo dukore nk'abadakorera abantu, ahubwo nk'abakorera Data wo mu ijuru. Yabigejeje no ku bakozi bakora mu ngo z'abantu bati niba ukorera sobuja wo mu rugo umukorere nk'ukorera Imana, kuko Imana nigenzura ibyo dukora, ntukore nk'ukorera abantu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abazahabwa ikamba ry'ubwiza nabayoboye neza.
nico kiranga umuyobozi mwiza. Umuyobozi mwiza azana impinduka. Umuyobozi mwiza noneho nukora akorera abandi. Umuyobozi mwiza nukora gahunda y'umutwe, agakora gahunda y'umutima, agakora gahunda y'amaboko. Hariya muri Matayo, muri Luka ibice 12:28 havuga umuntu watekereje kubaka inzu. Hariya muri Imana ngo ninde waba waratekereje kubaka inzu ye ntakore devi. Nubanga gukora devi bigomba guturuka mu mutwe, noneho kureba ingaruka z'umurimo bikinjira mu mutima, noneho amara kubishima bikinjira mu maboko. Uwo niyo muyobozi mwiza uzahabwa ikamba ry'ubwiza. Hariya mu byahishuwe twasomye rero ibice 3 umurongo waho wa 11 havuga ngo dore ndaza vuba. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Twavuze ko hariya ubwiza n'abayobozi, hariya izahabu n'abantu bazahabwa inyongezo kuko barinze gukiranuka kwabo, bagahabwa amakamba yose uko ari 6, ukagira rimwe muri ryo ariko kongererwa ikamba ry'izahabu mu byahishuwe 14 umurongo wa 14. Noneho hariya mu Filipi 4 umurongo waho wa mbere n'uwa kabiri avuga ikamba ry'ibyishimo. Abavuze ubutumwa bwiza bakihanisha rubanda nyamwinshi bazahabwa iryo kamba. Ariko uyu munsi wa none tuganire ku kamba rya 5. Kuko twavuze ngo ikamba rya mbere ni ikamba ritangirika ry'abanesheje kamere. Ikamba rya kabiri ni ikamba ry'ubugingo. Rira kamba ry'abanesheje kamere hariya mu Bakorinto wa mbere 9 umurongo waho wa 24 kugeza ku 27 hari amarushanwa y'abantu binjiye mu murimo w'Imana bakwiriye kwirinda muri byose. Pawulo aravuga ati rero hari abinjira mu murimo w'Imana baravuga ngo umuntu wese urushanwa yirinde muri byose. Abandi bagenzereza abatuye kugira ngo bahabwe ikamba byangirika, ngo ariko abatoranijwe bahamagawe n'Imana babigenzereza kugira ngo bahabwe ibitangirika. Pawulo aravuga ati ndakurikira singutaza haje, kubitana ibipfutsi singuhusha, babaza umubiri wanjye gukoresha uburete kugira ngo hari nkabwiriza benshi naje kwiherezo ry'ibihe nkazaboneka ko hemewe. Iryo kamba rero abazahabwa iryo kamba nabanesheje kamere. Ikamba ry'ubugingo nabazize ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Ikamba ryo gukiranuka n'abarwanya intambara nziza kandi bakarushanwa nk'uko bikwiye. Ikamba ry'icyubahiro n'abakene bihanganye bakanamba kuri Kristo bategereje kuzahemburwa bageze mu bwami bw'Imana. Mwirinde mugandukira ababayobora kandi mubagandukire muri byose, kuko utwara inkota nawe atayitwarira ubusa. Abayoboye neza rero batandukanye na bariya bungeri batatanya. Yeremiya 23 ngo amwirinde abungeri. Babungeri barimbura, abungeri batatanya, abungeri basenya. Ahubwo tumere nk'abungeri batoranijwe n'Imana kugira ngo Yesu nagaruka kumubazahabwa amakamba. Abatwumva wumva uruhande rimo. Ese ufite ikamba ritangirika? Ese ufite ikamba ry'ubugingo? Ese uzahabwa ikamba ryo gukiranuka? Ese uzahabwa ikamba ry'icyubahiro? Ese uzahabwa ikamba ry'ubwiza? Ese uzahabwa ikamba ry'ibyishimo? Ese uzahabwa ikamba ry'izahabu izaturuka ku mirimo wakoze? Kuko buri wese azahagara imbere y'indebe y'imanza ya Kristo kugira ngo buri wese ahabwe ibihanye n'ibyo yakoze akiri mu mubiri, byaba byiza cyangwa byaba bibi. Ndasabira bene data abatwumva uyu munsi wa none kugira ngo tuzirikane icyo twahamagariwe, tuzirikane umurimo twahawe w'ubuyobozi, turinde tuwufashe neza, kuko tuzabazwa umukumbi twahawe kugira ngo rya kamba ry'abayoboye neza tuzabashe kurigeraho mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amena. Pasiteri akoze Imana igumugisha. Pasiteri, ese hari kindi ufite watambuza? Ndabashimiye kudukurikira kuri channel ya Gusenga Everyday kuri nimero ya WhatsApp 0786696620 0786696620 kuri channel ya Gusenga Everyday. Ubwoko bw'amakamba twatangiye mu minsi yashize tugeze ku kamba rya 5 ariyo kamba
ry'ubwiza rizahabwa abayoboye neza umukumbi bahawe n'Imana. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo, amena. sigaje amakamba abiri, Hasigaye ikamba ry'ibyishimo n'ikamba ry'izahabu. Imana igumugisha. Abantu bifuza sarabisi z'igitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana, abifuza dogitrine y'isho shingiro, abifuza igitabo cya Daniyeli, abifuza amateka y'itorero, kuri izo nimero pasiteri abahaye mwabona izo sarabisi, mwatwandikira mukazibona. Imana ibahumugisha. Kiganiro nawe utaha. Shalom shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.